turatabaza turapolisi iraturenganya iraturenganya bagira ngo ifite ubucuruzi bw'amafaranga bo baratugurisha turatabaza nyakubahwa perezida wa Repubulika ikibazo cyacu twagitangaje kera batubeshya ko batwijeje ko ikibazo cyacu kigiye gukemuka nane uyu munsi n'ikirakemuka ikino kibazo cyamubaza n'icyo ntandaro y'ibi byose mbere yaho umupolisi yaraguhagarikaga akakubaza ibyangombwa yasanga icyangombwa udafite akakubwira ati nkwandikiye sasiranse kubera ko nawe ufite nawe bibona ko nawe ufite cyangwa sa permis kubera ko nawe ufite none barakwandikira akakubwira ngo mubaze si n'ibiki imari iki ngiye umumotari cyangwa imari iki umugenzi iyo mubaze ijya kuza umugenzi yigeze atumizaho ngo bazane mubaze ngo abamotari baratwiba n'abagore bacu bari kugenda kubera uririrwa mu muhanda kwezi kose kugashira ugakorera polisi wagenda ugasanga plaque irimo ibihumbi ijana icyumweru ukiri gukorera ubusa muturenganure rwose twebwe turarengana muri uyu muhanda wagira ngo abamotari nta gaciro dufite mu iki gihugu ahagana ku isaa tatu n'iminota 45 za mu gitondo kuri uyu wa gatatu nibwo bamwe mu bakora akazi ko gutwara abagenzi kuri moto mu mujyi wa Kigali abazwi nk'abamotari biraye mu muhanda uva kuri apakope umanuka ugana kuri polisi bavuza amahoni menshi cyane icyo bagaragazaga nk'agahinda kuri ubwo twahageraga bamwe mu bamotari twaganiriye nabo bagaragaje agahinda baterwa n'uko ngo mubazi itageze izamurirwa igiciro ngo mu gihe sansi yazamutse ikindi bavuga ko ngo barenganywa na polisi ngo ku makosa agenda yandikirwa abamotari batamenyeshejwe icyo baheraho batabazanya kubahwa perezida wa Repubulika abandi bagasaba ko ngo zino mubazi zakagombye kuvanwaho kubera ko aho kugira ngo zirengere umumotari ahubwo zimuniga ntago ari imyigaragambyo papi nese uravuga ko iyi mubazi esanse ari bahana igeze sibyo ni icyatara n'amafaranga icyenda none polisi ni gufata twashyizeho imubazi bakwandikire ibihumbi icumi urumva iyi mubazi ntago nibenda nibongere igiciro cy'imubazi nabo nimba ari abantu nabo batekereza ese ko ntago mugiraho mubaza ibibazo byanyu ku buryo ikibazo cyanyu agahinda mu gatura umuhanda ntaho nta hantu tubaza rwose ntaho abamotari twararenganye pepa pe nimba umupolisi agufashe inshuro zingahe zingahe kwandikira nkubeje we nishyuye mu 40 by'imubazi ngo sinayicanye sinayicanye ni umugenzi wa 100 n'ugashyiraho imubazi bakagukata ugasiganira ucari 300 ingahe wahe amafaranga yose akumara iki reba hano amavuta ageze amavuta hano ageze ni bitandatu n'abagore bacu bari kugenda kubera uririrwa mu muhanda kwezi kose kugashira ugakorera polisi wagenda ugasanga plaque irimo ibihumbi ijana icyumweru ukiri gukorera ubusa muturenganure rwose twebwe turarengana muri uyu muhanda wagira ngo abamotari nta gaciro dufite mu iki gihugu kandi ni twe bantu tuzenguruka iki gihugu hirya no hino ese kuki agahinda kanyu muhitamo kugatura umuhanda nta muntu ukigura ipantaro kubera mubazi nta umupolisi akakwandikira nta n'ibyangombwa yigiza kwaka imubazi bayikureho nta kamaro esanze iri kugura 170 mubazi igakomeza ikatubarira nta umva nta nyungu turi gukorera rwose baregeye mubazi esanze igura 150 none esanze igeze ku 1600 nangahe mubazi iracyari kubara kwa kundi urakore uracungana n'umupolisi ngo ngo urayishyiraho kumubonye bakakwandikira 10,000 bakakwandikira 10,000 ngo nuko utacometse mubaze hejuru y'umugenzi wa 100 cyangwa 500 cyangwa 700 kugura ipantaro byaratunaniye ipantaro nambaye ukuntu isa ndi umumotari ufite moto nkora buri munsi barangiza esanse ikazamuka ibiciro ku masoko bikazamuka niba narajyanaga 1,000 guhaha nkahaha nkashyira mu kamvirope ubu ndajyana 300,000 no muri ka kamvirope ukagira ngo nta kintu kirimo njye ndumva mwatuvuganira baratubwiye ngo ngo ibintu bya mubazi ngo bagiye kubishyira ngo mu mezi atatu ngo bizaba byakemutse nta kintu babihinduyeho none uyu munsi biracyari kwa kundi birabananira barangiza bakabishyira mu bandi ngo babishyize mu bashinzwe ubucuruzi nanubu nta kintu barabikoraho baratubeshye ngo asiranse bagiye kuyimanura baratubwiye ngo ntibazayimanura ngo muzagende mwirwarize ngo ahubwo ikintu muzakora ni ukwitwara neza mukagabanya impanuka asiranse izamuka buri munsi asiranse 160,000 watwara moto usora buri kimwe cyose ugura ipine y'130 na bingahe ugura esanse y'160,000 wazasagura iki warangiza bakaguhagarika ngo dore ngo urimo ideni utazi ukuntu ryagiyemo moto yawe bakaba barayijyanye ibyo bintu bibaho bagacunga moto iparitse abagaca inyuma yawe bakandika purake bakakwandikira utabizi
kondisiyo yo kwandikira umuntu ni iyi ko umuntu akwaka ibyangombwa akakwandikira niko se wakoze uzi ukajya ko nukabona moto yawe yagezemo amadeni menshi kandi utazi igihe yagiriyemo abari mu kamodoka ka traffic agafotora plaque gutya akarangiza akajya muri office akandika amakontroversion ukajya ko nubonye kontroversion utazi aho yagiye turatabaza polisi iraturenganya iraturenganya bagira ngo ifite ubucuruzi bw'amafaranga bo baratugurisha turatabaza nyakubahwa perezida wa repubulika ikibazo cyacu twagitangaje kera batubeshye ko batwijeje ko ikibazo cyacu kigiye gukemuka none uyu munsi ntikirakemuka ikino kibazo cyamubaza n'icyo ntandaro y'ibi byose mbere yaho umupolisi yaraguhagarikaga akakubaza ibyangombwa yasanga icyangombwa udafite akakubwira ati nkwandikiye sasirance kubera ko nawe ufite nawe bibona ko nawe ufite cyangwa sa perime kubera ko nawe ufite none barakwandikira akakubwira ngo mubaze si n'ibiki imariye iki ngiye umumotari cyangwa imariye iki umugenzi iyo mubaza ijya kuza umugenzi yigeze atumizaho ngo bazane mubaze ngo abamotari baratwiba cyangwa abamotari twigeze dutumizaho mubaze ngo abagenzi baratwiba ubundi twariyumvikaniraga tukamutwara nawe n'umuntu mukuru ntabwo ari umwana urahambira kuri moto ku ngufu ngo umutware atabishaka nyakubahwa perezida wa repubulika ariho uturenganura rwose bano bo baraguma bakaturinganya ngo tubihaye abangaba ngo nyuma y'icyumweru ngo barabikemura nabo ngo babihaye aba ntibizigera bikemuka mu by'ukuri aha haje guhinguka polisi ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda riganira n'abo bamotari ribasaba kugira ituze ndetse abasaba ko ikibazo cyabo bagiye kugishyikiriza abagishinzwe bakagikurikirana kikaba cyahabwa umurongo igisa n'imyigaragambyo gikozwe n'abamotari ntabwo aribwo bwa mbere kibaye mu mujyi wa Kigali basaba ko ibyamubazi byahabwa umurongo ndetse bakagira n'amategeko abagenga dore ko kuri ubu ngubu bavuga ko bakuyeho amakoperative yarebereraga abamotari hakavugwa ko hagiye gushyirwaho amakoperative atanu azifashishwa mu gukemura ibibazo by'abamotari nubwo kugeza kuri uyu munsi wa none kino kibazo gisa nk'aho cyaburiwe umuti icyifuzo cyabo bamotari ubwo kizaba gikizwe mu bikorwa ngo buri wese akabasha gutunga umuryango cyangwa kwigurira ipantaro ibi tukazabigarukaho dore ko kuri ubu bavuga ko nta muntu n'uyu n'umwe batakira kandi ko bakomeje kubona ubuzima bwabo bujya mu kaga BTN TV mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valensi papi kuba umuturage yakubaka adafite ibyangombwa bimwemerera kubaka akaba yasenyerwa ntago ari bishya mu itangazamakuru dore ko n'ubuyobozi budahwema gushishikariza abaturage bagiye gukora imirimo yo kubaka kuba bagana inzego zibishinzwe bakaba bakubaka mu buryo bwemewe n'amategeko ariko noneho kuba wasenyerwa ukanasahurwa icyo kiba ari ikindi kibazo ibi ni ibigarukwaho na Mukabutera Marie Claire uvuga ko ari umurezi mu kigo cy'amashuri abanza muri bimwe mu bigo by'amashuri biherereye mu murenge wa Jabana uvuga ko yasenyewe mu kwezi kwa gatandatu ubwo yari yagiye ku kazi ngo byakure kubi akaza gusahurwa n'abaje kumusenyera avuga ko yatwawe televiziyo amafaranga 300,000 ndetse na matora yo kuryamira n'ibindi bikoresho bitandukanye nk'uko bigaragazwa na kopi BTN TV ifitiye kopi ku itariki 15 ubwo nari nagiye mu kazi naratashye ndi umurezi naratashye ngeze mu nzira mpura n'umuturanyi arambwira ati se urajya hehe ko inzu yawe bayisenye ubwo nahise mfatwa n'isereri ngwa hasi biba ngombwa ko bankira ku rugo ahantu barangije bahamagara umutware wanjye araza hageze koko asanga basenye mu by'ukuri mu gusenya nta rupapuro bigeze bohereza bavuga ngo twubatse mu kajagari nidukureho iyo nzu nta nubwo bigeze baduhamagara ngo tuze dusohoremo ibintu byacu byari birimo twashidutse basenye nta n'umuntu babibwiye hanyuma umutware nibwo yazaga ahamagara shefu w'umudugudu na mutwara sibo cyakora mutwara sibo ngo yaraje ariko shefu w'umudugudu aramusubiza ngo abo basivire muravuga niki mwabaretse bakajya ku murenge ko ari bo babasenyeye bwarakeye umutware ajya ku murenge ageze atanga ikibazo bamukoresha inyandiko baramubwira ngo bazamusubiza mu by'ukuri ubu amezi abaye abiri nta gisubizo turabona hari ibintu byari biri mu nzu mu by'ukuri tutigeze tubona cyane ko no mu byo basohoye batigeze banatubwira ngo ibintu byanyu birahanaha ahubwo bo baratwihore baratubwira ngo ikibazo cyacu bazagikemura hari harimo amafaranga harimo matera ibikoresho byo mu nzu
imyenda y'umwana n'imyenda yacu amabase hari harimo na televiziyo intebe n'inkweto n'ibindi batigeze bashyira hano ku rupapuro avuga ko iki kibazo yakigejeje mu nzego zitandukanye ndetse no ku karere ka Gasabo ubuyobozi bw'umurenge bukamwizeza ko ngo bugiye gukurikirana iby'iki kibazo ngariko kuva mu kwa gatandatu kugeza magingo naya bakaba baratereye agati mu ryinyo amafaranga ari 300,000 icyo dusaba ubuyobozi n'ukuri ntaho ntageze umurenge nawo vuyemo ngera ku karere nabwo barongera baramanura ngaruka ku murenge ngeze ku murenge executive arangije arambwira ngo ningende ngo nta bintu twari dufitemo mu byukuri icyo nsaba ndasaba president wa republika nkuko bajya barenganura abandi kuko mbona rubanda rugufi nta jambo dufite ndamusaba ko yandenganura nkabona ibikoresho byanjye byari biri mu nzu ndetse nkabona naho kuba kugeza izisa nta bushobozi dufite bamwe mu baturanyi b'uyu muturage bavuga ko ibyo yakorewe ari akarengane ngo cyane ko kuri uyu musozi hari andi mazu yubatswe kandi nta byangombwa afite ngahubwa bifite aribo bahabwa uburenganzira bwo kubaka naho rubanda rugufi ngo rudafite icyo ruha abayobozi rugasenyerwa ku manywa ya rukamba kwifuza yuko nuko uno mubyeyi yarenganurwa nta muntu w'umubyeyi ufite abana wo kuba ku gasozi gusa nk'abakene ntago batukandamiza abakire natwe tugomba kugirirwa uruvugiro nyuma y'ibingibi ubundi mbona hakora amafaranga n'ubuyobozi buba budashaka kumva abantu bagufiya ahubwo bumva abantu bafite amafaranga gusa kandi hirya no hino andi mazu aruzuye ntacyo bayatwaye we bakagutoranya urumwe icyo kintu nacyo giteye intimba abaturage mu mutima barwanda rufiya ntumva rero icyo kintu kibabaje cyane none se ayo mabatu bayabonye ari uko agiye guca inshuro ukavuga uti ejo nzagura ibati rimwe ejo ubundi nzagura ibati rimwe ukagira amahirwe ukagira ku mabati 10 bakaza bakayikora bakayajyana ubwo ngubwo rero icyo kintu nacyo kirimo akarengane cyane icyo kintu nacyo mwakagomba kuturenganura nk'itangazamakuru mukatuvuganira kandi bakagusenyera utanahari n'utuntu turi mu nzu bakatujyana ukabura irengero ryatwo bamusenyeye adahari asanga ibintu byose babijyanye inzu bayishyize hasi n'inkarakara bapondaponze n'amabati bayatwaye ubwo ngubwo rero rwose itangazamakuru mwamukorera ubuvugizi ibintu bye akarenganurwa ku bintu by'abatwaye n'amabati ye batwaye n'ibintu byari mu nzu byose batwaye akabona n'uburyo ki yarenganurwa ku mabati ye wenda bakabana yamusubiza kuri iki kibazo twifuje kumenya icyo ubuyobozi bw'umurenge wa Jabana bwabikozeho kuko uyu muturage yasenyirwa ndetse akanasahurwa icyo asaba ko yakabaye ahabwa ibyo yasahuwe umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge bwana rwa Mucyo Ruwide Gonzague inshuro zose twamuhamagaye ntiyabashije kwitaba telefone ngendanwa ibyatumye duhamagara umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Gasabo umwari Pauline mu ijwi ryuje uburakari bwinshi agira ati iyo ngukubye ntubyumva ndi mu nama nka message ikijyanye na ruswa akarengane mu myubakire ntago aribwo bwa mbere kivuzwe kuko hari n'abaturage baherutse gutangaza gusiragizwa mu gihe bashaka icyangombwa cyo kubaka ari zimwe mu ntandaro zo gutuma bubaka mu buryo bunyuranyije n'amategeko bibagiraho ingaruka zo gusenyerwa bagasaba ko iki kibazo cyakagombye gukurikiranwa ndetse kikaba cyahabwa umurongo ubwo haragira urwego runaka ruragira icyo rudutangariza ku cyo bagiye gufasha uyu murezi uvuga ko arimo gutabazanya kuba wa perezida wa repubulika tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.